Mukomere cyane abo bakunzi ba makoro mukunzi wanyu makonda garutse ntabwo nagiye ngo mpere nahuye n'utubazo twinshi cyane byo muri ubuzima ariko ndahari mu byukuri ntimugire ubwoba ari benshi cyane bibaje ngo makora amahoro mfite message zirenze message ariko kuba nari impuze no mu by'ubuzima umubiri kunanirwa ni byinshi cyane ariko ndahari mu byukuri ndahari ntimugire ubwoba
ndari wenda garutse ariko uyu munsi sinza nshobora kubihera ntabwo nza nshobora kubituruka ariko ni byinshi birahari ntibagiye rero ndabaramukije inshuti zanjye ziri mu Rwanda mu Bubiligi muri Suwede hanoze muri Canada Tanzania i Burundi mu Rwanda mu bweye cyangwa ugu yose ndabaramukije abari Kigali ndabaramukije abari Kirehe yari ya Kibungo ndabaramukije inshuti zanjye ziriyo ndabaramukije abari mu Ruhengeri Byumba Gisenyi mu Mutara bose ndabaramukije ndamukije abantu ku Kibuye ku Gikongoro Gitarama ndabaramukije abanyabutare ndabaramukije abantu bose sinzi niba ari igice cy'igihugu nabasize ariko sinibagiwe n'inshuti zanjye ziri Burundi muri Tanzania Malawi Zambia Mozambique bose ndabaramukije South Africa ndabaramukije mwumve ko mbaramukije Asia Australia bose ndabaramukije Uburayi bwose na Amerika yose ndabaramukije bari mu Honduras mu Komereje ndabaramukije bari mu Mexico ndabaramukije ndamutse kandi n'abantu bari hano muri Houston Texas nibagiwe iki gihugu cyose ko kingana n'ikinini ntabwo nakirondora uyu munsi rero uyu munsi nari mfite byinshi byo gukora ariko kuri gahunda hari akantu ejo nabashiriye kuri nakantu nabashiriye kuri post ya channel ya Marco Joker's Ideas nashyizeho post ivuga ngo umubabaro amarira y'umukene ntuyabaze abaherwe abambara ifaranga ntuyabaze ibyo bintu nibyo ngira ngo tuvuganeho muri aka kanya kuko mfite byinshi mfite umwenda munini cyane sinzi uburyo nzabigenza icyumweru gitaha kugira ngo nzabashe kuvana ibintu mu nzira nzabashe kuvana ibintu mu nzira ariko kandi mwabonye ko natangije aka gacupa benshi bango maka yuko ngo nta inzoga aka gacupa ntabwo ari inzoga rwose bantu imana iyo umuntu yarokotse aba yararokotse umuntu akije aba yarakijijwe aka ni ka grape nayo ni apple cider niko ndi kunywa w'umuntu nyine w'umukristo nibyo muri ibihe ntabwo abamenyere baranze muri ibihe bisoza umwaka nko mu kwezi kwashize akenshi nabikorwa mu kwa cumi mbafite igihe iyo bantegetse barantegeka nyine nti rwose wirinde nuko sinzi wowe mumarayika ukugeza kamera ngo inzoga zirahagaze ubwo rero nabikoze kugira ngo nanjye nizihize isabukuru reka nsomeho isabukuru ubu hano muri Houston Texas ni isaha imwe ijana mbese muri make isaha imwe za mu gitondo ni 1 AM nizo tugeze habari muri hano mu mujyi wa Houston Texas no mu cyungaro yaho niyo saha tugezeho ubwo rero nijije uyu munsi ariko gye nabutangiye kare kubera ko aho navukiye hari ya mugeye bo bari bageze mu yandi masaha y'undi munsi y'uyu munsi mu gitondo ubwo rero urumva ko gye uyu munsi ndawurangije maze nuko ngo maze isaha imwe ndi hano muri Amerika ariko maze amasaha ndi hariya iwacu nukuwa ngo tariki ya 19 gi niho mbamvutse ni umwaka mushya wanjye ntabwo biriya bya Noheli n'ubunani oya ndabikurikiza kugira ngo menye isi igeze ariko ntabwo mbyemera ubundi genemera ko umwaka mushya gi ngutangira uwo munsi ibi nabyo tuzavugaho hari ikiganiro hari indi poste nashyize ivuga ngo iminsi mikuru imariki umwirabura w'umunyafurika umwirabura w'umunyafurika umariki ariko sicyo nari ngambiriye ubwo rero nanjye uyu munsi niko nizihiza ntabwo njya ngira ibiro byawe n'iby'amakeke n'ibikizi uko mbivuze ni byinshi cyane ndabifite ariko ntabwo bijya binshira ishati rwose ngo nasheze ngo iminsi mikuru ngo za birthday ngo ibiki n'ibiki nawe ibyo ntabyo njya ngira ariko ntibituma ntabimenya akaba ari amashimwe rero mpaye imana niyo yanyigeje uyu mwuka kugira ngo nanjye mbe mpari nagiye kure rero hari umuvandimwe wampaye itangaza ambwira ati mako rwose hari abantu bo mu Bugarama bose mu Bugarama i Cyangugu bambwiye bati wa muntu watabarije Rwasibo Roger nabwiye ko bamushimutiye ku itara hariya imururu baramushimuta hari kuwa gatandatu avuye i Bukavu nkuko byari bisanzwe nk'akazi ke akora n'abandi bakongomani noneho baramushimuta bamuhamagaye iri mu kabari baramushimuta bamaze kumushimuta ubwo arabura ubwo rero uwo mugabo uko byagenze uko FPR ikora murabizi nta kindi kintu yazi n'abanyarwanda ni amariga ni agahinda baramushimuse rero bamujyana hariya ku Gikongoro Nyamagabe ngira ngo niba ntibeshye mumbabarire
ubu rwasi boni hari nibaze kugira ngo umuntu mushimutire ku Rusizi najya kuboneka abonekere Nyamagabe ariko koko FPL koko burya ngo abanyarwanda babaye ibicucu ku buryo ntabwo ngira ashobora kugira ngo gutekereza no kukurwanya kimwe kibazo gikomeye cyane mwumve ko uwo muntu niyo mpamvu muzajya mubona ari ikindi kiganiro ndi gutegura hari igihe twaguye mu mutego tukajya dushinja abantu tuvuga umuntu yavuze ibintu bibi ariko buryo umuntu aba yakorewe torture tukajya aho bamako bakamutuka abandi bakamutuka ariko twamaze kugwa mu mutego w'utamenya tugahereza bari abantu ko ari leta nzima leta ishobora kuba iyubahiriza uburenganzira bwa muntu we n'umuntu twamubona kuri televiziyo ari kuvuga tukamwahuka tukamutuka tutazi ko ari mu y'abagabo abantu bose rubamba barire kuko iyo mbonye umuntu ari kuvuga ibintu by'ubupfu mpita ubu naratekereje nsanga hari igihe tujya dushinyagurira imbohe umugabo mbwa aseka imbohe buriya tuba turi guseka imbohe kuko nta muntu wavuga ibintu nk'ibyo bavuga ngo abantu bararwanya leta ngo abantu biki n'ibiki ngo amahoro barabibona ahubwo bimeze bite kubera iki niba umuntu twari tumuzi mu mivugire ye akira mu gaciro tukajya kumubona yivuguruje nuko uwo muntu aba asumbirijwe cyo kiganiro rero ariko nacyo ndagiteganya ko nzagikora kuko hari igihe tujya natwe dushaka gufata iriya leta nk'aho ari leta igendera ku mategeko yubahiriza uburenganzira bwa kimwe muntu nyamara siko biri hanyuma rero ndatinze ikindi kintu hari abantu benshi cyane mwampamagaye mako imisanzu mbonyeretse imisanzu rwose ngiye kuza mbitunganye kuko hari ibibazo nakunze kugira muri PayPal cyangwa ibyo bya West Union hari ubundi buryo bugiye gukoreshwa mu nzira z'umugambwe kugira ngo umuntu ufite iyo nkunga ayitange direct igenda itanyuze kwa mako n'abayampaye nabo murabona ko ntabwo ndajya kuri West Union nabaza gucekinga se ndayakura kuri account ni ibibazo kuko sinabonetse ntabwo ari byo nari impuze nari mfite izindi mpamvu zituma ntaboneka munyihanganire ntabwo nataye urugamba rero ndahari byinshi cyane tuba turimo ariko mwumve ko mpari mako ntaho nzajya uru rugamba tugomba kurugwana n'urwacu nduze ku ijambo rero nk'uko nabivuze amarira y'umukene ntacyo abwiye abaherwe yabambara ifaranga reka mbanze mbereke ikintu cya mbere mugomba kumenya ngiye kuvuga ku bucuruzi ariko ubucuruzi ngiye kuvuga ntabwo ari ubungubu dukora ducuruza umunyu ducuruza amavuta ducuruza inkweto kugira ngo tubeho no abacuruzi benshi cyane kuri iyi si ibyago by'abakene niyo maramuko wenda ibyo byago bitabayeho ntibacuruza sinzi abize kontabilite ndabizi neza ko nzi ko neza ikintu cya mbere ugomba kumenya ni ko fonction de l'entreprise ni l'entreprise produit pour le marché nta kindi kintu entreprise ikorera ishyirahamwe byose ibyo nicyo niwo murimo iyo rero byamarira y'abakene ahari umucuruzi we aba yungutse ntabwo umucuruzi nta bushuti mugirana ntabwo umucuruzi we ajya gupanga nuko yari azi ko hari umuntu uzaza kugura umunyu akaba atinye gucuruza umunyu ajya gucuruza amavuta yo kwisiga yo kurya ibikombe inkweto nuko yari azi neza ko hari umuntu uzaza kubigura ntabwo yari abikuzaniye kugira ngo akubere umwana mwiza ngo yabizanye hariya kugira ngo agire ikintu wowe agukuramo yunguke nta bundi bushuti rero mufitanye n'umucuruzi iyo umucuruzi abonye agiye guhomba ashobora kubikwegekaho bikakuboreraho cyangwa bigata agaciro mu maboko yawe ariko amafaranga yawe yagaruje ashobora kugukuriraho make ukibwira ko yagukuriye make ariko ntayo yakuyeho n'ubundi hari ikindi akigukuramo ibi ndabivuga kubera iki tugize iminsi twiyambaza abantu dufite abaherwe benshi cyane bashobora gutera inkunga uru rugamba rukarangira bafite amafaranga ahagije ariko ntashobora kureka umucuruzi ibyo bintu ntabwo bishobora kumujyamo gahunda ye n'ifaranga ni umugaragu w'ifaranga ifaranga riramuyobora hatari amafaranga nta mahoro aba afite kumubwira ngo nazane andi mafaranga ni ikibazo kuri iyo mpamvu muri bizinesi cyangwa muri impinduramatwara turimo
umucuruzi umwirinde kuko ashobora kugukubita ahantu utazava. Ashobora kuba umugambanyi ukomeye cyane kuko umucuruzi icyo areba ni amafaranga. Hari abacuruza umunwa, hari n'abacuruza politiki. Ukabona muri politiki muri kumwe ariko icyo agamije ni igihembo azahabwa. Nurebe pasiteri ngo ari kuvuga ijambo ry'Imana, hari umupasiteri w'umucuruzi. Icyo ashaka ni uko muzana kimwe mu icumi n'amaturo, akababwira ijambo ry'Imana, ibindi amategeko ntimuyamubaze. Akitwara nk'umuntu wamaze kumenya Imana. Ibyo ngibyo ntagi ni umucuruzi ashaka ifaranga n'ibitangaza arabikora, ariko iryo faranga riboneke. Ifaranga rihavuye, ndakubwiza ukuri ko iryo sengero ntabwo yagarukamo. Akenshi ejo bundi mwumvise ko hari umucuruzi wo muri muri Mozambique, umucuruzi muri Mozambique bamaye akavideo ke ndagapostinga, arabamutabariza nanjye nshyira kuri shene. Ariko nababwiye ko yanyandikiye ansaba ngo ni nkureho titre. Niwe wivugiraga muri video, ariko ni umucuruzi nashaka kujya muri izo ngorane zacu turimo. Ayo mariya yacu ntabwo amureba. Ni benshi cyane dufiteho abacuruzi benshi mu ngeri nyinshi cyane, abaherwe barenze n'uriya benshi cyane. Ibyo ntabwo bibareba, icyo si ikibazo cyabo. Ni bande babashorera? Ni twebwe. Ariko inkuru nziza yarangije avuga ngo byose bikazahirwa na sinamenye. Hari igihe impinduka nimara gushya igeze ku musozi amafaranga yawe ntayo tuzaba dukeneye. Ndababwiza ukuri ko bo bakunda ibintu biri amafaranga ari amarira yacu babica muri ijana, babica muri 200 mbo babi igihugu bakakimara, ariko wakabona amafaranga we n'umucuruzi. Ndagira ngo mbabwire ngo rero umuntu muzabona ari ba bacuruzi babandi babaherwe, babandi bagera bagira amamisiyo ahambaye, babandi baguruka n'indege, uwo ndagira mbwire ngo ni umurugamba niyinjiramo azaba afite karikire. Simbizi mu gitabo cy'Iranda niho bavuze ngo biroroshye ko ingamiya cyangwa tuvuge nka horse indogobe yakwinjira mu zuru ry'urushinge, ahubwo ngo umutunzi yinjira mu bwami bw'ijuru. No muri rugamba abacuruzi nibo bataha umwanya, ni abakene ku mutima, nibo batindi dufite, ni abatindi dufite, kuko umwami wabo ni ifaranga. Nyina ashobora gupfa bakamuzinga mu kirago kubera ko yanze gukora ku madorari. Abacuruzi nuko bateye. Mu muryango ushobora kurwara ukarembe, iwanyu hari umucuruzi mu muryango, bamubwira ati nyabuna dore makara rengeza n'amafaranga tugure ko ariteni za malariya, ntayatange. Si uru rugamba gusa, ahubwo ukajya kubona ashidutse aza yirukanka azana amavarize y'amamiliyoni ngo bagushyingure. Nguwo mucuruzi uko ateye. Ntabwo ari ubwoko bw'abacuruzi gusa, rero nashatse kuvuga, nashatse kubereka ko mu rugamba turimo hari ibintu tujya twitiranya ngo ni uburenganzira bwa kiremwamuntu za UN. UN ni abacuruzi, abantu bongo ni ngo bizagenda ONU ni umucuruzi. Uyu tubona ONU, ibi byapa byawe ni abacuruzi, bariya ni abakozi gusa bahereza. Genda mukore ibi kubera ko abacuruzi bakomeye cyane, aba Bill Gates n'abandi babashyizemo amafaranga yabo, baba bafite impamvu. Uribaza ko amashitingi babahereza adakorerwa mu nganda? Abakozi bakora mu nganda bahembwa ku isaha. Ntabwo ashobora gukomeza gukora amashitingi menshi cyane batari gushaka n'isoko ry'impunzi. Wumva uko abacuruzi bakora? Ngo intambara zateye. Ninde waziteye? Ni uko uwakoze rya soko ry'amashitingi agakora isoko ry'imiti, agakora isoko ry'abakozi, agashaka isoko ry'abantu bazakora, agashaka isoko ry'amasafuriya. Ibyo byose bitwara amafaranga mu nganda. Iyo babirangije bakoma sitoki iragutse, babyegereza hafi y'aho isoko riri, nibwo bagenda bagashyigikira jenoside. Inkotanyi zigakora jenoside, zigakora ibya ndengakamere,
amasafuriya n'imikeka n'amasahani, ubujerekani bwa plastike buriya bugurwa amafaranga arenze ayo wagura firigo. Babaribaze amaraso y'abantu barangiza bakamimira mu byanyu, ukavana imasisiwani bakabavana za Rucuru bakabavana mu Rwanda bakabavana i Burundi bakabavana muri Congo yose bakavana muri Afurika yose, ubundi bakabazana hano muri Amerika mukirirwa mu Rwanda n'imashini, mukishyura amaparitoma, mukishyura amamodoka, mukishyura amasiranse, mukishyura amatelefoni, zahabu na diyama bavanye wanyu, ubundi bakabereka ko ari ukugira neza, ariko ntabwo ari ubuntu baba bajyanyeyo nk'uko umucuruzi akora. Hari igihe tujya twibaza ngo ibintu bibaho ngo koko ngo ni ntibibona, sanga abantu muzandikire muzandikireho ni gute, kandi iyo oni niwe nyirabayazana, isiyo rero n'amadayimoni. Imvugo nziza z'impuhwe ariko ari abarimbuzi abicanyi. Ahantu hose muzumva haraye intambara ku isi, hagomba kuba hari ibuye ry'agaciro, hagomba kuba hari ubutaka bwiza bwera, hagomba kuba hari peteroli. Nta hantu intambara ishobora kuba ari mu Bugaragwa. Afurika ifite ubutayu, Aziya ifite ubutayu, n'ubwo butayu butarimo ikintu n'umuntu nta ntambara ihaba. Kirazira ngabo bacuruzi rero ejo tutazajya twishuka ngo bizabidukorera atari twebwe tubikoze. Bigenda bite? Bakoresha ba bandi nabo batitaye ku muntu, ku mariya y'impunzi, batitaye ku mariya y'abakene, abagome nk'abareba muri FPR nibo bakoresha. Umuntu wemera iryo soko bari intwari kuri bo, niyo mpamvu mubona abanyabyaha bidegembya buri munsi. Abanyabyaha bagenda buri munsi baricana buri munsi. Uyu barishe bafunze abanyamakuru, basenye abaturage ba Kangoro. Icyo si ikibazo, kuko buriya butaka burakenewe, bakeneye ahantu bicara bagatekana, kabona uko basahura Afurika, bakabona uko babuza amahoro akarere, imari bakayegeranya. Uyu mujyi ndimo ni umujyi munini cyane, ntabwo ari umujyi mutoya, ni umujyi uteye imbere. Ndamya ko harimo abantu bajya bavuye ruguru mu yandi masiteti n'abanyamerika kavukire bagera hano adashobora gutwaza imodoka, bashobora kuyinjiramo uyu mujyi ni bake. Ndinjiye ndasohokera n'imihanda yo mu kirere, biragenda bite? Uyu mujyi wubatswe n'iki? Byagenze bite? Wazamutse gute? Nabonye ishusho yo muri 80 ndayireba, mbona ishusho muri 90. N'uyu munsi iyo ndebye imyaka mike mpamaze ndareba nkabona aho nanyuze byose ho hari, njya kureba ngasanga hatari hari ibiti. Uyu munsi barera tera n'ishyamba rikuze, kanyura hari ishyamba rikuze. Ibiti byo kubazwa babitera gute? Bigenda bite? Ya mafaranga ya diyama iwanyu, aka kanya sinshobora kugenda nzane zahabu nigurishe. Bayisize icyasha ba bacuruzi, izahabu y'amaraso bande bayamena ba bacuruzi. Barangiza bati iyo zahabu na diyama hoya ni haramu, ntiyemewe, iriho amaraso. Ako kantu k'amaraso ninde wagashyizeho? Kugira ngo bagufungire inzira, bo ubwo baragenda bakayiterura bakayoza kajya mu mifuka yabo y'amaraso ntajyaho. Wowe ntubyemerewe. Kubera iki? Kubera ko iyo zahabu ni iyabo, ntiwemere kuyikoraho. Abantu benshi cyane rero usanga hari ibintu twahezemo ibiki n'ibiki, oni no, niwe mucuruzi wa mbere kuba ngo hishwe miliyoni ngo 10 ntacyo bivuze. Ibi bya mapping report ntacyo bivuze, kuko iyo abonye ko twarake tugahaguruka bo bahita bazana akantu batuminjira mu bwonko ngo twumve ko hari ubutabera. Ntabwo umunyafurika ndahagurutse ngo abinyemo ababangamire. Kirazira, ndababwiza ukuri, ngo ibi bya mapping report nibitegerezeze aho y'amahembe y'imbwa. Nibafata bazafatamo babiri cyangwa batatu, ubundi barangire cyangwa babice, urubanza ruburizwemo. Nuko bakora amarira y'umukene, kariya gafoto nashyize kuri post,
ubwo uriya musaza yicaye hasi abandi barabyinaga abandi bamureba baseka niko batureba nimukomeza kwibaza ibintu byinshi cyane abantu baragenda ngo tuzabica ntibabafata bavuga ko bazaza kutwica ntacyo bafataho nitwende bo kubahiga tukabikuraho ndabwiza ukuri intambara zo muri Kongo ziramubona biriya byose ni masque ni fake biriya ni ukwikura mu isoni gusa nta musaruro munyafurika ndahagurutse nta mwicanyi uruta Museveni ndabwiza ukuri ni umwicanyi kabuhariwe niwe wapanze gahunda zose izo nkotanyi mubona nta bwenge nta bushobozi niwe wazihaye ubushobozi aka kanya rero bari kutwereka filime barahindukanye kubera iki bararamira za nyungu z'umuzungu si z'umunyafurika kakanya mushobora kwanga ububirigi ngo ubwongereza ngo bwanze ngo bwanze uriya mwicanyi usa nabi uriya Businge ntacyo avuze bashobora kumwanga no kumufunga bakamufunga ariko si ku neza yacu kugira ngo izina ryabo byibura barisige Kaverini gato ntabwo Museveni agiye muri Kongo kugira ngo Kongo igire amahoro hoya ntabwo Museveni agiye muri Kongo kugira ngo u Rwanda rugire amahoro hoya ni ukugira ngo buriya butaka babwigarurire neza abo bicanyi bashobora kubafata bakabafunga cyangwa bakabica ariko umunyafurika aracyasumbirijwe ntabwo ari impuhwe ibiba buri munsi barabireba abantu baricwa buri munsi barabireba simbizi hari ikiganiro turi buze kugira ku isi n'ijuru niba ari mu kandi kanya cyangwa se ikindi cyumweru Arusha ninde wapanze Arusha ninde washyize abacamanza ku isi y'Imana mugize mbona urubanza rukingwa umuntu umwe abantu barwanya ari babiri bose barakomerekejanyije bafashe umwe undi baravuga ngo niwigendere urubanza ruraciwe wa wundi bavuga ngo yigendere aridegenga nta kibazo ngiye Arusha ninde wayishyizeho uyu mugabane nicaye Munyamerika Umwongereza ntabwo ari ukuvuga ngo rero bubahana kubera ko ari abantu no ntabwo ashobora kujya gusebera kumwongereza bose bafite imbaraga z'ubushobozi niyo mpamvu bubahana ariko umunyafurika biratangaje umunyafurika ukabona araje ari kuramya umuzungu umunyafurika aramiyanze ari gushaka gusa n'umuzungu umunyafurika ntagikeneye kugira imisatsi y'umunyafurika ashaka kugira ngo imisatsi ibe imeze nk'iy'umuzungu umunyafurika ntashaka kugira inzara z'umunyafurika no agomba kugira inzara z'umuzungu kubera ko bamaze kutwonona mu bwonko twebwe ntabwo turi abantu twarabyemeye sibyo ko muri abo sindimo ni byinshi cyane abazungu bafite byiza ntabwo byose ari bibi ariko biratangaje kubona ubumenyi dufite tubwanga ahubwo tugashaka kubaho umuzungu maka afite imisatsi ya Madrid kiriya cyataye umurongo kiriya ni igisazi ni igisinzi ni ikivutabangi kubera ko bakumvishe ko umunyafurika nta kintu na kimwe amaze ngayo amabandi b'abacuruzi babandi mujya gutakira yakwibye yakwicuje kumutakira n'ubundi nubwo bimeze gutyo ntabwo ari bose bacuruzi bose siko bameze ari bacuruzi bagira impuhwe babandi babigira bakabigabanya abakene bariho ni bake cyane nta na rimwe ku ijana bariho ku isi nubona umucuruzi uzajya umubona moko agushakaho inyungu nta kindi niyo mpamvu nujya kugura ujya uciririkanya kuko we icyo ashaka ko ni uko wamuha menshi akubyishyura ijana zayo bari kumuha akwiriye impamvu rero nateguye iki kiganiro ndagira ngo mbwire ba bantu babandi bakorera amafaranga make cyane ashoboka babandi babisumamo nabavuga gute babandi bajya kurima bamwe barima mu nganda bamwe barima mu mirimo itandukanye barima mu muhanda batwara ibinyabiziga bagira gute uyu mucuruzi ufite amaetage ufite amadege uriya mucuruzi mu rugamba turimo ndakubwiza ukuri ko ntabwo ari umureba abapfuye kabone na nyina nubwo yapfuye ntacyo bimubwiye
umwami we ni ifaranga ntabwo rero nshatse kubarambira mfite byinshi cyane ngomba gukora muri iki cyumweru ndetse muri iyi minsi nkaba mpamya neza ku isabukuru yanjye yitangije iki kiganiro mpamya ko n'ubundi ntabwo ndi buze kujya kure kwa gahunda nyinshi cyane amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu ndi buze gukurikizaho mvuye mu kiganiro ku isi n'ijuru ariko kandi mubanze mumenye umurebe ku bantu batunze cyane abahangayitse bashaka gutera imbere ni mubarebe muri rugamba abababaye nibagomba kwishyira hamwe ndababwiza ukuri ko n'abacuruzi benshi cyane twabwiye twiyambaje baratureba nk'abasazi baraduseka nowa imvura ntizagwa ariko byose birangizwa ngo na sinamenye niko kakarimbo kavuze ubwinshi bwacu rero buruta ayo mafaranga y'abo bacuruzi abo bacuruzi natwe bashaka mu isoko nimubareke ni benshi cyane bica batsinze ku mafaranga ntacyo ashobora kubamarira umucuruzi arajya hakabara amafaranga akibagirwa ko FPR irimo kumuhiga kayamutsindaho umuntu wamaze kwimuka amabiliyoni mu bwonko bwe ndakubwiza ukuri cyo nta kindi kintu wamubwira ntabwo njye kubarambira rero kuko mfite ibiganiro byinshi cyane muri iki cyumweru n'ubundi gitaha uko nabibabwiye bigomba gukurikiraho cyo nashaka kubabwira ngo ntimwigaye ubuke cyangwa ntimwigaye agashara gato uko itafari ushyiraho undi agashyiraho undi agashyiraho iyindi urugendo warangira ariko iby'abacuruzi byo mu byihorere kuko umucuruzi muzabona yemeye kubahiriza umusanzu muzashimira imana n'uwutanze nawe arayabaze karikire umucuruzi ntacyo bimubwiye umucuruzi arakora inzoga akaba azi neza ko iyo nzoga umuntu uzanywaho litiro umwijima uzaba umaze kugenda umucuruzi arakora amatara akomeye cyane amabiliyoni abizi akanabyandikaho ntacyo bimubwiye icyo ashaka ni amafaranga umucuruzi aramubwira ati dushaka impyiko z'abantu umucuruzi agatanga idiri yo kugira gute yo kwica abantu impyiko zikegeranywa zikajya kugurishwa muri ya miryango y'abakire undi mucuruzi mugenzi we ntagira ikibazo cy'impyiko we bakakwica ngo mucuruzi umucuruzi rero ntabwo ari umuntu ubucuruzi si ikintu umucuruzi abo baherwe abo bacuruzi bashaka kugura amadege bashaka gutura mu kwezi ntabwo ari abantu ubucuruzi murabona muri korona wenda seruka mbamene ibanga ngize icyumweru ndwaye nanze kujya kwa muganga kuko nari nzi ko ngiye kwa muganga bambwira ngo ni korona kakanye ndakomeye ndakize kandi murambona ntaho nari kujya nawe nari kujya ko ndabazi nzi ngo korona ni iki ndi muri iki gihugu ndababwiza ukuri nta nshinge zabo nta binini byabo ariko iyo nibeshya gato bari guhita bambwira ngo ni korona ibimenyetso nari nifiteho nsanzwe mbizi ariko ndabizi neza bari guhita bambwira ati positive umucuruzi ntabwo mbatindiye rero dore n'ubundi natinze munyihanganiye naringize iminsi ntabaganiriza ni umukunzi wanyu makoreka mbasigire aka karirimbo ka nkuru nziza Francois agace gatoya cyane kugira ngo iki kiganiro ngisoze ubundi naho mukanya ku isi n'ijuru muze kudutera inkunga y'ibitekerezo byanyu ubundi ndambya ko ibiganiro ngiye kubibasubiza nk'uko bisanzwe murakoze mugire amahoro y'imana musigarane n'aka karimbo ka mugenzi wacu ijambo risize umuntu wayivugiyemo